ibihumbi bitatu wiriwe aha nta kazi ugira ubwo se ku kwezi wabikora icyo niba uri umuhinzi wakakoherereza amafaranga ya buri munsi uzajya uyahamagaza icyo uzajya uyamaze abo ni abanyamuryango ba koperative Kiyaberi ikorera ubuhinzi bw'umuceri n'ibigori mu gishanga cya Rugera Migozi giherereye mu karere ka Muhanga binubira telefoni bahawe babwirwa ko ari ubuntu ariko ngo nyuma bakaza kubwirwa ko bazajya bazishyura buri kwezi babwiye umunyamakuru wa Radio TV ten uko byagenze bajya kuzihabwa telefoni twe twari turi guhinga nk'uko nguko mu kabande ne tubura tubwa ngo nitwitwaza amaranga mu tujye gufata telefone abahinzi babazanye telefone z'ubuntu bitebize ko bari batubwiye ngo ni intunga arangiza kuvuga ngo ngo tuzajya twishyura amafaranga aya mafaranga se twayakuraye ziriya nini ngo ni bitanu ku kwezi se naba niriwe hangaha nkabikorera bajya kuziduha numvise ko zabonetse mpamagara umuyobozi wazore ndamubwira nti bite arambwira ati telefone zirahari mugende bazibashye turagenda baraziduha tugezeyo prezidara hajyaze baramubwira batumwe n'udusobanuro izi telefone ati mubwira ko nta burengeye ibyo simbirimo arigendera abafashe izi telefone bavuga ko igiciro basanga zizishyurwa ntaho gihuriye n'agaciro zifite ni 2020 nzishyura mu myaka ibiri ugereranyije ubundi yagura nk'amafaranga angahe ngereranyije bavuga ko ari 65 gutyo none izo telefone dufite nazo nubwo zireba kuduzifite ni pirate na telefone zirimo kuko uracaginga mu gitondo sasitumuruka bushizemo umunsi ucaginga gatatu nyine iyo telefone gutyo ufashe nka 40 ukajyana Muhanga hariya ku itaje wazana telefone rutingiye 140 noneho twebwe fata ino telefone urayibona uyibari 120 amafaranga menshi aguze sama nge telefone bampaye byibuze amafaranga nakayiguze ni 12,000 kukurana naga telefone gatoya aba bahinzi babwirwa ko impamvu bazajya bishyura menshi ngo ari uko bazajya bahabwa amayinite y'amafaranga 35,000 bya buri kwezi mu gihe kingana n'imyaka ibiri bitewe n'ubwoko bwa telefone umuhinzi yafashe gusa bo ntibabikozwa niba koperative zaraje ari inkunga telefone telefone ubwo ni inkunga niba ari uko bimeze nibaziduhe none hamwe tuturibwe turagira ngo tujye inama kimwe nabo nibishoboka baduhe igiciro runaka tubishyure birangire tutagiye muri ya myaka ibiri cyangwa se amayinite batubwira badushyiraho ya buri munsi nayo ntayo dukeneye niba uri umuhinzi wakakoherereza amafaranga ya buri munsi uzajya uyahamagaza icyo uzajya uyamaze twabajije hita umukiza Joseph umuyobozi wa koperative Kiyaberi n'ibi bivugwa n'aba banyamuryango aribyo agira ati ariko nyuma yuko abanyamuryango bagaragaje yuko amayinite basabye kwishyura ari menshi nahamagaye abantu bo muri Airtel mbabwira ko bazaza bakiganirira n'abanyamuryango bakumvikana ku kumayinite bazajya bishyura bafite ubushobozi ariko se mwebwe iyo murebye kuko musanga iki giciro cy'amayinite kigora abanyamuryango bazi kirabagora niyo mpamvu navuganye nabo ko bagomba kuza tukabirebana n'amayinite tukabisubiramo twagerageje kuvugisha umuyobozi wa sosiyete y'itumanaho yatanze izi telefone ariko ntiyitaba telefone ubwo aba banyamuryango bazaba bumvikanye na kompanyi y'itumanaho yabahaye aya matelefone ari nayo ibagurisha amayinite bazikoreshamo tuzongera tubegere tubabaze niba ibiciro bihanitse binubiraga hari icyo byahindutseho sindiheba Yusufu TV 10.